boherezaga abadiyakoni bakaza bagatera intambwe mu isambu y'iwacu nibyo bagatera intambwe mu ntambwe ijana icumi bagashinga imbago yego muri za zindi icumi ibyo ni ibintu byatubayeho muri za ntambwe icumi mwebwe mukazafata igihe mukazisarura ibirimo ubwo ni ku buryo buhoraho mukabijyana ku rusengero hakaba hari abantu b'abaranguzi baje aho ngaho bakabirangura amafaranga akinjiramo no kuvuga ko isambu yawe wagombaga ku icyo gice ugomba kucyitaho ugahinga ugomba guhinga imbuto wayishakiye mu ntambwe icumi z'Imana aho wagombaga no kuwafumbira cyane tubahaye ikaze mu kiganiro ubwira ukirimbuzi ikiganiro mukunda muri benshi ndetse ikiganiro tumaze kumenya turi benshi muhire nawe tuguhaye ikaze murakoze njye nitwa niyo yankunze gadi tukaba tujye kubana muri kino kiganiro ariko ntabwo ndi njyenyine nk'uko mubireba ndi kumwe n'umutumirwa ni bwana Muhire Edizo ndibaza ko abantu benshi mumumenyereye Muhire Edizo ni umuntu tubana bya hafi mu kiganiro ubwira ukirimbuzi ndetse ni umwe mu bantu bagishyigikira cyane haba mu bitekerezo ndetse no mu bumenyi agenda dusangiza ku mbuga nkoranyambaga aho tuganirira imbuga nkoranyambaga z'ikiganiro ubwira ukirimbuzi ubu rero turi kumwe kugira ngo ubwo bumenyi afite ibyo agenda dusangiza akomeze abyagure cyangwa se bikomeze bigere ku bantu benshi bakurikira ikiganiro ubwira ukirimbuzi akaba ari nayo mpamvu turi kumwe hano Muhire Edizo nk'uko nari maze kubivuga twaguhaye ikaze tunagushimira ko watwemereye ko tuganira muri kino kiganiro ubumenyi nibaza kujya kudusangiza no bugamije kugira ngo turusheho gusobanukirwa ko gusobanukirwa bidufashe kumenya ukuri kubatura cyane ko ari nayo ntego nyamukuru y'ikiganiro ubwira ukirimbuzi ndibaza ko twaguhuka umwanya ukadusogongeza ku nsanganyamatsiko ugiye kutuganirizaho hanyuma tubone gukomeza twamaze gusogongera tuguhaye ikaze murakoze nitwa Muhire Edizo ndi umugabo w'imyaka 38 mfite umugore n'abana babiri muri iki kiganiro ndashaka kuvuga ku bintu bibiri cya mbere no gusangiza abantu iby'urugendo rwanjye mu by'idini imyemerere yanjye uko nagiye nyigendamo uko nayitwayemo n'ingaruka byangezeho igice cya kabiri ni ukuvuga nyuma yuko maze kubona yuko urwo rugendo rwanjye hari ingaruka zitari nziza byangezeho natangiye gukora ubushakashatsi ndareba ku giti cyawe giti cyanjye ariko nkagenda numva n'abandi icyo bivugaho batandukanye harimo naho n'ikiganiro ubwira ukirimbuzi nacyo cyaramfashije cyane nubwo nari naratangiye noneho nza kugereranya ibyo nemeye cyangwa se ibyo nahisemo kuyoboka bigereranya n'ubuzima bwanjye nza kubona yuko bidahura nza kureba Bibiliya ko Bibiliya nari narayigishijwe ijambo ry'Imana hanyuma iyo nyito yatumye nkunda icyo gitabo ngerageza kukiyoboka nk'ijambo ry'Imana ngerageza gufata ibirimo no kubishyira ku buzima bwanjye icyo nigagamo cyose muri Bibiliya nageragezaga kugisanisha n'ubuzima bwanjye nyuma rero naje gusanga bidahura nsanga inyito burya ijambo ry'Imana ryakabaye ari ikintu kitwubaka aho kudusenya ndumva ari aho ngaho ubwo ntunganiye cyangwa se ndushijeho kubisobanura mu gice cya mbere urashaka kutuganiriza ubuzima bwawe wabayemo
n'idini cyangwa se n'imyemerere ndetse n'ingaruka byagiye bikugiraho icyo akaba ari igice cya mbere. Mu gice cya kabiri ni naho niho uvuze ibibuze kutubwira muri ubwo buzima bw'imyemerere. Ukomeje kuri Bibiliya ko uri buze kutubwira ko uze kutubwira uburyo Bibiliya wari waremeye nk'ijambo ry'Imana wakoze ubushakashatsi ku giti cyawe cyangwa ubucukumbuzi bukwereka ko inyito ifite nk'ijambo ry'Imana ibirimo bitagaragaza nk'ijambo ry'Imana. Aho nibaza ko biraza ko ari byiza cyane nitubanza gusobanura muhire Edizo cyangwa sukatugaragariza uburyo wabayemo muri ubwo buzima tukabanza tukamenya uko wabubayemo ingaruka byakugizeho ndetse n'inyota cyangwa se cyaguteye ishyaka ryo kujya gucukumbura muri Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana. Ndagira ngo duhera aho ngaho ku gice cya mbere. Muhire Edizo wabayeho mu buhe buzima bw'imyemerere nk'uko aramaze kubivuga. Bibiliya mwabanye gute, imyemerere y'amadini mwabanye gute, kugira ese niki washyize akabazo, niki cyaguteye ishyaka ryo kujya gucukumbura muri Bibiliya? Yakoze njyewe mvuka nisanze mu muryango uyobotse idini, umuryango uyobotse idini ku babyeyi bombi ndetse n'undi muryango wose aho bakomoka. Twese twari abayoboke b'idini. By'ukuri rero narabitojwe, narabitojwe ibintu by'idini rwose ku kigero gihagije ku buryo no kwiga gusoma no kwandika kwanjye nabyigiye mu bitabo by'idini. Niho natorejwe gusoma, natojwe amahame y'idini, mbikuriramo kugeza mu myaka y'ubukure. Kurumba mfite imyaka 38 ariko ngira ngo nko mu myaka 30 cyangwa 29 gutyo nari ntarava mu murongo w'idini. Aho navukiye rero twari dufite ishyaka ryo gukorera Imana. Ibyama idini ridusabye byose tukabyubahiriza tukarifasha mu mirimo. Hari benshi twazanye mu idini. Urwo rugendo rero rungana gutyo kugeza ubwo naje no kuva aho navukiye njya gushakira ubuzima mu mujyi wa Kigali. Nabwo ariko nkomereza muri wa murongo. Ni ukuvuga ko ubuzima umuryango wavukiyemo wasanze ari abanyedini, nawe bikuriramo ku buryo wakomeje kuba umunyedini. Akomeje kuba umunyedini ku buryo urumva inyigisho twabaga dufite mu idini, idini ryacu yari inyigisho inshuro nyinshi itaguha icyizere cy'ejo hazaza. Wahoraga uvuga yuko uwo munsi niba bwije, cyane ko ni nako bakunze kwigisha, ariko ejo atarahacu. Ntabwo ari ahacu. Hari igihe baratubwiraga bati hari igihe mu buzira ariko ntibucya, n'igihe buzacya ariko ntibwire. Tukabaho muri ubwo buzima budashobora gutekereza ahazaza. Ubwo tukiri aho ngaho ubwo buzima bwo kudatekereza ejo hazaza, nibaza ko nk'umuntu wavukiye mu idini ababyeyi ariho bari, si byo? Nawe akaba ari byo wavukiyemo, akaba ari nabyo uyobotse. Ibyo ndakeka ko ari bimwe mu byo watangiye kubona hari bitakubaka cyangwa se bi ngira ngo urugendo rurerure. Urugendo rurerure. Hari idini ryanjye, idini ryacu ryari rikunze kwibanda mu buhanuzi buboneka muri Daniyeli. Ngira ngo n'amateka y'idini yanjye niho ashingiye, kuko amateka y'idini yanjye yabayeho yatangiranye ngo n'umwaka w'1844 aho uwitwa William Mirere yigishije ubuhanuzi bwo muri Daniyeli. Aho Daniyeli yahawe igihe, yahawe ubuhanuzi bwagombaga kumara imyaka 2300.
ni ibintu biboneka mu gice cya 9 cya Daniel aho Daniel ngo yari gusengera ubwoko bwe ataka avuga ku kibazo cy'ibyaha byabo marayika ngo aramubonekera aramubwira ngo humura Daniel iyi kibazo cy'ubwoko bwawe kigiye gukemuka nuko Daniel arabaza marayika ati se kizakemuka gute marayika arambwira ngo bizamara imyaka 2300 ngo yeregiye bazatangira gusana Yerusalemu kugeza muri 31 Yesu abamaka nuko amwereka uko ubwami buzagenda busimburanwa kugeza igihe ngo Yesu yagombaga kuzira idini yanjye rero yari ishingiye kuri ubwo buhanuzi kuko amateka yayo batwigishije uko yatangiye mu cya 1844 aho uwitwa William Mirere ngo yigishije yasobanuye ubwo buhanuzi bwo muri Daniel arabusobanura yerekana ko mu cya 1844 ari bwo Yesu Kristo azagaruka yari yarashyizeho ukwezi ni itariki igihe Yesu azagarukira igihe Yesu azagarukira ntaguciye mu ijambo iryo dini ryari rihe bya dini ni y'abadivantiste avukiye mu Adivantiste ubwo umuntu wese wababayemo ibyo bintu arabizi n'utarababayemo nibaza ko ashobora kubaza ibya Adivantiste tugaruka aho ngo baruvuze ko bari barabukishyizeho igihe Yesu Kristo azagarukira yego yari yarashyizeho ukwezi ni itariki abantu barabiyoboka abantu baramuyoboka baza ari benshi ku buryo mu gitabo nabisomyemo ntabwo nibuka neza ariko nakibona hari ibyo nifite bavugagamo umugabo wari warahinze ngo ibirayi byeze cyane abaturanyi baramwinginga bati watse tukagukurira biriya birayi tukabikubikira ahari yenda ko nta wamenya ko ari igihe wagaruka arabyanga arabwira ati ni mubyikurire mu bijyane njyewe rwose twagiye tugiye kujya mu ijuru nuko icyo gihe wa munsi uragera Yesu Kristo ntiyaza yatari kiragera buracya nk'uko umunsi uraza nk'uko bisanzwe izuba rirarasa nk'uko bisanzwe rirenga nk'uko bisanzwe nta kintu kibaye noneho umwe muri ba bantu bari kumwe n'uriya mwigisha witwa William Mirere witwa Hiram Madison ngo nguwo yabonye yuko ibintu byabo bitagenze nk'uko babivuze ngo ahita ajya hirya gatoya mu karima k'ibigori aragaruka arababwira ngo twaribeshye ntabwo biriya mu Mirere ibyo yeretswe ntabwo ari byo kandi biriya mu Mirere wumve ko yavugaga yuko ari Imana yamweretse noneho ati ntabwo ari ukuza kwa Yesu Kristo ahubwo ni ukuva ahera kwa Yesu Kristo ajya ahera cyane ni ukuvuga ko ibyo bari baravuze ko ubwo nari ngiye kuvuga ati wasanga Yesu Kristo yaraje mugani nti tunabimenye icyo gihe ariko bisubije neza cyane ko abari barabihanuye nabo ubwabo nibo bavuze ko bari bibeshye ahubwo ibyari ukugaruka kwa Yesu bavuga ko ari ukwimuka ko ajya ahera cyane ari ukuva ahera akajya ahera cyane ibyo bwabyo bifite ikibazo kubera yuko niba umuntu watumwe n'Imana yibeshye n'uwamuvuguruje nawe akavuga ibitari byo kuko iyo ugiye muri Bibiliya neza ukareba iyo myaka twarayibaze we dufite n'ibitabo bifite ukuntu bayibaze neza usanga nyine byarageze muri uwo mwaka w'1844 n'ubundi Yesu yara kuko ngo babaraga basubira inyuma imyaka 2300 bayibaze bajya hasi bagera muri 31 ariho ngo Yesu yapfuye noneho
urumva mu cyamagana na 44 yari byo bintu byari byaramaze kuba yaranazutse yaranazutse noneho rero uwavuguruje ubwo buhanuzi we yavuze ko avuye ahera bakajya ahera cyane aho umuntu rero tekereza tuvuye muri imwe byo kwizera gusa wakwibaza ute se ko ikigaragara muri ibwo buhanuzi ko yari yaravuye ahera yari yaravuye mu isi akazuka ese mu ijuru haba yahera buhoro nahera cyane ibyo umuntu yabyibaza ibyo byose rero byagiye bikomeza kurema urujijo mu mitwe y'abantu ariko kubera kwizera tugakomeza kubyakira gusa namara komeza kubyakira tukiraho muhiro nyemerere ngira ikintu nkubazaho birashoboka ko umuntu ashobora kuba yavuga ibintu wenda nuko biraba byiswe ko ari ubuhanuzi ariko akibeshya kwibeshya bibaho kandi nta muntu utibeshya yego aho wenda tutanabyinjijemo cyane aho ntiwasanga wenda uko kwibeshya kwarabayeho bikaba kuko ukuntu ndi kubyumva wabaye muri iryo dini ry'abadivantiste ariko nk'urwo rugero tubonye nibyagiye bitera urujijo aho ntiwasanga wenda ari kwibeshya kwabayeho bikaba abantu bakabyuriraho bavuga ko harimo ibintu bitera urujijo cyangwa se nawe ukaba wavuga uti reka mbyuririreho kandi ari kwibeshya nyine kwabayeho ukaba wasanga ari nabyo byatumye wenda ugenda ushyiraho akabazo mu bijyanye n'imyemerere y'amahanga aya ntabwo ari cyo kibazo ahubwo nashakaga kwerekana by'ubuzima bwanjye cyangwa se n'umuryango wanjye ingaruka byatugize ubwo ibyo byo nabyo byakugizeho ingaruka byangizeho ingaruka kubera yuko iriya myaka twarayibaraga gatonde ku bwo bwami ugasanga byarabaye kandi noneho uko mwigishwa mukaba mwigishwa ko mutegereje Yesu Kristo kandi imyaka bababwiye agomba kuziramo urumva uriya Hira Madison wavuguruje biriya mu mirere niwe washyizeho noneho kuvuga yuko avuye ahera akajya ahera cyane ahubwo noneho icyo tugiye gukora ari ukumutegereza idini y'abadivantisti ivuka gutyo yitwa abategereje nibwo yavutse muri uwo mwaka noneho kugeza na n'ubu abantu baracyategereje nyemera aho ngaho tukiri aho gutegereza nibaza ko nta kibazo kirimo kubera ko urumva abantu bategereje Yesu Kristo kandi no mu madini atandukanye ndetse n'abadivantiste baramutegereje nibaza ko ari ikintu abantu benshi bahuriyeho wenda icyo tunamutse tunakivuyeho urumva ni ikintu kiri rusange nkawe ku giti cyawe urumva wabaye mu idini nibaza ko ngo butakiririmo yego ubwo no gutegereza wenda ushaka ko uri mu badategereje ariko se uretse icyo ngicyo ubwo ubuzima bwa bw'idini turagira ngo uze gukomoza aha hantu mu bintu byakomeje kubera urujijo uretse icyo ngicyo tuze kugera ku kintu cyatumye ugira inyota yo gukomeza gucukumbura uko kwari kubasangiza intangiriro yego nibyo agiye kubana na nibyo nagiye mbana nabyo cyangwa se n'ingaruka aho zagiye zituruka urumva gutangira kwishyiramo ibyo bintu urumva gutegereza Yesu ntabwo ari ibintu byakagombye kuba niba azaza koko ntabwo ari ibintu byakabaye bituma abantu badakora ibyo bagomba gukora yibazaza birashoboka cyangwa se birashoboka ko atazanaza ariko abantu bakwiriye kureba iby'ubuzima barimo kuko byagiye bitugiraho ingaruka ukabaho nyine udatekereza ejo hazaza kuko baravuga ngo nta uzumo ubwumva by'amatariki none babivuyemo uretse ko hari igihe ubona byanagarutse nko muri demire mwarabibonye ko abantu baraye muri stade bavuga ko ari buze muri iyi minsi nabwo hari uduce tumwe na tumwe abantu bari kuvuga ko bagiye kumusanganira hari makuru amaze iminsi acaracara ku mbuga nkoranyambaga ni ibintu bihora bigenda bizenguruka bigaruka muri makeya rero
uko natangiye kugenda ntekereza kuri ibyo bintu niko narushijeho kumva yuko nkwiriye guhora niteguye muri uko guhora uvuga ko witeguye niko niho idini rikubonera kuko rikubwira yuko araje n'ubundi byo wakoraga bikoreshereza Imana udutahe yego ibyo rero ubivamo ukabibana mu bwoba ugahora mu myiteguro ya buri munsi kandi imyaka yo igakomeza igatambuka ndetse n'ibyo ukenera mu buzima n'ubundi uhora ubikeneye rero aho wagakwiye kubagira icyo ukora ngo wihaze muri bya bintu ukenera mu buzima ugasa naho ubyiyimye urabyiyima kubera gutegereza Yesu urwo rugendo twarubayemo bifashisha abandi ndabyigisha ageze ku rwego natangiye kwigisha mfite imyaka 16 maze kumenya gusoma nta kibazo no kwandika ubwo natangiye gufasha abandi bana urundi rubyiruko mu itorero ndigisha imirimo y'idini ndayikora ibisabwa byose nkabyubahiriza mu mbaraga nari mfite ndakomeza ntekereza yuko ubuzima bwanjye bwose nk'ibiwacu nibyo ngibyo narindimo ibyo narindimo ntabwo twigeze dutekereza ku by'imibereho yo muri iyi si imibereho muri iyi si batubwiraga yuko tugomba kubitsa ubutunzi bwacu mu ijuru aho inyenzi n'ingese zitagera ikindi bagutoza cyane ni ukwizinukwa kwizinukwa buriya menyigisha idini rikunda kugarukaho kenshi bakakubwira ngo urumva abantu bakurikiye Yesu bagomba kuba bariyanze ngo bakikorera n'umusaraba mu by'ukuri rero iyo wamaze kugera kuri urwo kwiyanga ntushobora no gukunda abandi buriya buriya nubwo bavuga ngo wenda ngo batwigisha urukundo ngo gukundana n'iki ariko ntibishoboka ko umuntu yaba yiyanze ndakunda abandi bakunda abandi uvuga ko rwa rukundo Imana idusaba ubwarwo ruba rwamaze kubura muri twe ruba rwamaze kubura muri twe kuko urumva niba n'ibikorwa ukora atari ibikorwa biri bukugirira umumaro n'ibikorwa bigenda ngo bikajya gukorera Imana iba handi hantu ukibaza wenda uramutse ugize amahirwe yo kwibaza wakabaye wibaza uti njyewe iyo mana kuki nta kinkoraho kuri njyewe ikajya kubikora ahandi hantu kugeza ubwo wowe wiyima kubaho ubwo ndavuga muri detaye z'ubuzima bwa buri munsi ibintu bimwe na bimwe ukabyigomwa ukorera Imana ukajya guhaza Imana ukajya guhaza Imana ndafite n'ibyo n'ikibuze tukiri aho nyemerere bisa naho nkuko atubwiye kutaba mu idini bisa naho ukuribamo kwawe hari ibyo wagezeho ukarambirwa kugira ngo ufate umwanzuro wo kurivamo ndagira ngo ukiri mu idini ubuzima bwawe bwari bumeze gute gari buba warubayeho gute ku buryo byaguteye kurambirwa uze no kutubwira ubuzima bwawe nyuma yo kuva mu idini kuko urumva n'imbara rivuyemo ukaba utubwira ko hari byari bitameze neza hari uburyo wabirambiwe ufata n'umwanzuro wo kubivamo mbere yuko mfata uwo mwanzuro byari bigoye ariko nuko mu kinyarwanda bavuga ngo umupfu ntiyumva umuruho iyo uri muri icyo kintu nyine cyitwa kwizera ntabwo wumva ingorane ufite wowe ubusa n'udahari mu buryo bw'imitekerereze ibikubaho ntabwo ubyitaho ariko byari bigoye urumva
nk'umuntu abantu bazi ko imibereho imeze ku isi hari byo umuntu akenera umunsi ku munsi ariko igihe ufite n'ubutunzi ubasha kubona igihe bifite ahandi hantu bijya kandi bitari bukugarukire abantu bahite bumva ingorane iri muri ibyo ni ukuvuga ko wowe ubuzima warubayemo cyangwa isubyo wabashaga kuba wabufite byagufasha mu kubaho mu buzima bwa buri munsi wabonaga bisohoka bigenda harahantu bijyana n'igihe wongereho n'igihe kubera yuko idini yanjye ni idini isa naho ibigoranyemo kuko n'igihe ubwacyo ubufite cyo kwiyitaho yego abari gito cyane abari gitoya inshuro nyinshi ubagiye muri ibyo bikorwa by'idini yayo ni nayo mpamvu umusaro nyine ugomba kuba birumvikana kandi uko ugiyeyo nibyo ufite niko ubihasiga yego babihasiga ntabwo ujyayo gusa hari igihe uhamara hari ibyo watanga hari n'ibyo uhakura mu buryo bw'imitekerereze bifite ingaruka kuko cya cyizere nkubwira cyo gishingiye ku bitagaragara yego urahasiga igihe wasiga n'ibigaragara ariko ibyo wizezwa byo ntago bigaragara nimwe na imwe ntunabibona cyakora yenda nk'umuntu ukizera uvuga ko yizera we aravuga ngo uko ni ukurambirwa hari ingingo nyinshi ziba zarateguwe zo kugutegura ku buryo n'igitekerezo cyo ku ruhande ushobora guhura nacyo utakitaho ntabwo ukitaho niba wahura n'umuntu akakugira inama ibyo bintu nta gaciro ushobora kubiha uko barakubwira bati muzahura n'abantu bameze gutya buriya abantu babigisha mu buryo bw'idini yego cyangwa se n'igitabo bifashisha kiri mu buryo buteguye ku rwego rwo hejuru ku buryo nujya kujya ku ruhande urumva icya mbere ntaguba wemerewe kurenga imbibi hari imbibi utagomba kurenga ntimukicarane n'abakubanyi ku rwego uba ushobora no kumva radiyo ariko ukumva radiyo y'idini ryawe ibindi byo ku ruhande wumva wasoma ibitabo ugasoma ibitabo by'idini inshuti ni inshuti z'idini bivuze ngo guhura n'andi makuru ntabwo ari ibintu biba byoroshye uguma muri ako kazitiro rero kugeza igihe ntazi ubwo ari nabyo wavuze ko nubwo batubwira ngo badutoze urukundo nk'uko babivuze ngo badutoza kwiyanga nyamara buriya bitewe n'uko imba bakubwira ngo ibyaka kugira umumaro ugira aho bijyana bikanarangira wowe utikunze ari naho batubwiye ati ntushobora no gukunda abandi noneho wongeyeho yuko idini rikubwira ngo ntuzicane n'umukobanya noneho bije bishimangira ko rwa rwango muri mwebwe ngiye niho hantu ishobora kwifata nk'umukiranutsi noneho we nkagufata nk'umuntu udakiranutse nkubonyemo ya shitani kandi noneho bakatubwira uti shitani ni umubi uturwanya nimba namaze kukubonamo shitani nawe ngiye kukurwanya ni ya macakubiri agiye guhoraho ntekereza ko ari byo bintu ushobora kuba warabanye nabyo mu myemerere y'idini bikakurambira noneho ugafata umwanzuro wo gutangira kubitekerezaho wo gutangira kubicukumbura aho twatekerezaga twavugaga ku buzima wabayemo mu madini umaze kuyavamo byari bimeze gute mbere gatoya ntarayavamo icyo mvuze cyo kwitandukanya n'abandi cyangizeho ingaruka kandi n'abandi kibageraho ingaruka nuko bamwe bashobora kuba bataranabimenya cyangizeho ingaruka urumva kuba muri ako kazitiro ntiwunguka nta yandi makuru umenya kandi byantandukanyije n'abandi bantu
ku kigero cyo hejuru kuko bikuremamo wowe kwibona wowe wenyine ko ari wowe wenyine wemewe n'Imana ngishitse kuko kiwenda ukihanganira abo muhuriye mu idini rimwe nubwo nabwo buriya hari ubundi inyigisho y'idini mbere yuko ikuremwa amacakubiri hagati yawe n'abandi ubwawe ku giti cyawe banza kukuremamo amacakubiri yego wowe ubwawe ntabwo uba uteranye ntabwo uri umuntu umwe ufite imitima myinshi yego uko ujya kwigereranya n'ibyo usabwa n'imyemerere ukibona uri umuntu mubi cyane yego uko bikubyarira no kwiheba gukabije uhora utanashyitse uhora udashyitse uharana ubwoba ibise nabyubahirije ya sabato nta nari mutungana ndibuka ko ari giye ngeze I Kigali byabaye ngombwa ko mva mu cyaro bonye nta buzima ari mushiki wanjye wabaga I Kigali arareba abona yaza kareba akabona nta bitekerezo nta kiba ngombwa ko ambwira ati ngwino tugende I Kigali tujye gushakisha biba ngombwa ko nimukira I Kigali mu kuhimukira nakoze umurimo w'ubucuruzi ndibuka ko mu bucuruzi bwanjye najyaga mvuga ngo isaha yagera yo gutangira isabato kandi aricyo gihe mbona abakiriya batangiye kuza yego ntarabona n'amafaranga yo gukoresha ngiye nkafata umwanzuro ugafunga nkavuga ngo ndafunze ndacumura nacumura ejo Imana izakora ibyo igomba gukora yego nge nari ndi seriye cyane ku mahame nari umwihanduza cumu narabyubahiriza gahunda nashaka avuga ngo mfe ariko mbikurikize kandi nabwo ikibabaje nuko nubundi ntugera ku rwego rushitse rukenewe bavuga nubundi urinda upfa utarahagera yego nubwo urenganya abandi ariko nawe ubwawe yo uherereye urinda upfa wirenganya yego icyo ni ikintu gikomeye cyane ubwo rero kose umurimo nayo yahagarikaga nkagenda umunsi nkagirwa kurusengero mu rusengero ariko nkahasonzera nkagira ibibazo ariko nkihangana ukubahiriza ibyo usabwa bikanagutera ibibazo wenda nko kuvuze ngo ukasonzera rimwe na rimwe ariko ukabona utaragera aho ugomba kugera eshwe ntabwo ugera aho ugomba kugera ibyo ni ihame rimwe wenda mu by'idini ryanjye ryantoje ariko natanga urundi rugero ku ihame wenda rya kimwe mu icumi kimwe mu icumi burya ni ihame idini rikunda cyane kuko idini yanjye ijya kukwigisha iryo hame iri gusubirishamo kenshi cyane wemera ko kimwe mu icumi n'amaturo ari itegeko ry'Imana kandi rigomba gushyigikira umurimo w'Imana ubwo ntihandi ugiye kubatizwa ugomba kumanika akaboko nyine ukabyemeza iyo utakamanitse nta n'ubwo ubatizwa abantu bahabaye barabizi icyo nacyo rero cyaramvunnye gutanga kimwe mu icumi kiri mu bintu byamvunnye cyane ubwo aho navukiyeho boherezaga abadiyakoni bakaza bagatera intambwe mu isambu y'iwacu nibyo bagatera intambwe mu ntambwe ijana icumi bagashinga imbago yego muri za zindi icumi ibyo ni ibintu byatubayeho muri za ntambwe icumi mwebwe mukazafata igihe mukazisarura ibirimo ubwo ni ku buryo buhoraho mukabijyana ku rusengero hakaba hari abantu b'abaranguzi baje aho ngaho bakabirangura amafaranga akinjiramo no kuvuga ko isambu yawe wagombaga ku icyo gice ugomba kucyitaho ugahinga ugomba guhinga imbuto wayishakiye mu ntambwe icumi z'Imana aho wagombaga no kuhafumbira cyane ujye Imana itazakugwa umusaruro nuko ubwo rero icyo nacyo cyangiyemo cyane ku buryo no muri ubwo bucuruzi bwanjye nakoraga nagurishaga ikintu nacuruzaga imyenda agurisha umwenda nkahita mvuga ngo
umwenda nkugurishije 5000 ubwo mfiteho 2000 ubwo 200 ntabwo arayanjye kufata agakayi nkandika ariko aza gusubiza inyuma ibitekerezo harimo no kwiyiba gukabije kandi n'ubu abantu barabikora nubwo umuntu aba atabiheruka ariko ndabizi ko abantu babikora harimo no kwiyiba kuko muri ya ndubaze 2000 hari umusoro wa leta yego hari itike yakugejeje aho ugomba kujya gukorera bya bindi byose ntago bikuye hari nagomba kuguma mu bucuruzi aragomba kuguma mu bucuruzi ari nibyo kurya kuko inyungu burya zizi ibyo ngibyo byamaze kuvamo yose narayandikaga rero icyavagamo nuko bya bindi nanakomeza nkakora urutonde rw'ibyo ngibyo ariko kuko bya bindi bitavamo nageraga ku munsi ubwo kujya kuverisa tuba mu 10 rimwe akenshi narayaburaga impamvu ntayabonaga rero nuko imibare nyine yabaga ikozwe nabi yabaga ikozwemo nabi bya bindi bitavuyemo hari n'igihe iyo nabaga nyafite bwo narayatanga ariko ubundi nahoraga mu madeni no mu bucuruzi hari igihe none byemera ejo bikanga ariko wowe wagombaga wari ufite umwenda ugomba kwishyura uhoraho no ibaza uwo mutima umeza gutyo kuko hari igihe byangaga ukandika ukavuga uti mba buriya nziranje hari icyo twitaga ibiti ibirundo biboneka muri biriya inzandiko z'abarewe n'iki cyitwa ibirundo ukwezi kw'ibirundo hari igihe cyageraga ngo umwaka w'ibirundo w'Abisirayeli mu musaruro bafite bagafataho noneho ibirenze na kimwe mu 10 bakaza bagashyira bakazanira Uwiteka noneho hahandi bibeshye hose muri kimwe mu 10 ubwo icyo cyuho kikaba kivuyeho utabikora kigahoraho ari nako bishinja icyo cyaha noneho rero ntushobora kugira amahoro n'umunsi wa rimwe uhora mideni isabato nayo buriya ni ikintu kidashoboka ntabwo gishoboka n'abavuga ko bayiruhuka nuko baribeshya kubera yuko itegeko bwaryo nk'uko riri ravuga ngo ntukagire umurimo dukora wose iyo bivuze rero ngo umurimo wose bariya abayuda bo ngo ntibari bemerewe no kugenda metero 100 no gutwara mushwari mu mufuka ni ukuvuga ko ndahamya neza ko bitubahirizwa 100 ku 100 urinda upfa utabyubahirije uri mu ntambara kandi warakoze ibishoboka byose ngo ukiranuke reka tukira aho ngaho nyemerera turebe noneho ukimara kuva muri ibyo bintu urumva ko watandukanye n'ibyo bintu byaguhagarikaga umutima buri gihe iyo ubigereranyije n'ubuzima wari ubayemo mbere kuri wowe ubona bifite uwo musaruro kubivamo ubona bifite uwo musaruro ufite umusaruro mwinshi cyane umusaruro wa mbere wowe ubwawe urabanza ukaruhuka ukikunda ugaterana ugatangira kwitekerezaho ugatangira kwiyitaho urumva njya mbwira abantu twigeze kuganira twahujwe n'uku guhonoka ndababwira ni njyewe rwose maze imyaka mikeya meze nk'umuntu ufunguwe urabuze umuntu yavuye nko muri gereza uburyo azakora vuba vuba yishakisha nahabwira no mu bijyanye no gutekereza meze nk'aho ariho nkivuka kubera iyihe mpamvu nibwo nicyo gihe utangira gushakisha amakuru y'imibereho ba bantu wasuzuguraga uzi ko usuzugura n'umuntu ugufitiye umumaro umuntu akaza yakwiyumvisemo ashaka ko mwagira ikintu mukorana ariko wowe ukavuga uti ni satani buriya umuntumyeho ukifungira inzira ariko buriya abantu turakomera buri kiremwa muntu umuntu arakomera ukifungira inzira zose ikije cyo kereka umuntu uje gusa agushyigikira muri bya bindi urimo wayobotse niwe wenyine washoboraga gutega amatwi warahabohotse narahabohotse
niyumvamo umuntu nkundi ageze ibyo akora bitandukanye n'amategeko yabihanirwa n'igihugu igihugu kuko ubu ngubu noneho nyuma yo kuva mu kazitiro k'imyemerere ndi umuntu ugengwa n'amategeko y'igihugu ndimo wampimisha amategeko y'igihugu ndimo ushaka kumenya ibibi byanjye yego ugize ikibumbo namo ukwiriye kunshyikiriza amategeko akaba yakimana yego ntukwiriye kumbonamo icyaha kandi nta bimenyetso gifite yesu bishatse kuvuga ko ukimara kuba warabahutse uhoka mu buryo bwo gushaka iterambere ukeneye uhoka mu buryo bw'imibanire n'abantu uhoka mu buryo bwo kumva n'agaciro k'ubuzima bw'undi muntu bamwe wagakwiye kwanga kubera idini ariko bitubwira ngo ntwicane n'abakobanye mwahuje ubumwe kuko nawe ari abantu nkuko nawe uri umuntu bituma mugiye mubasha kubana neza wavuye muri ka kazitiro k'imyemerere ubu umuntu wese umwakira nk'ikiremwa kuko nawe ukeneye kuba wahabwa agaciro reka noneho ikindi kintu nagize amatsiko n'undi muntu wese udukurikira ashobora kuyakibaza ashobora kwibaza ati se abantu mwabanaga muri iyo myemerere yego bo nta rubanza mufitanye mwakomeje kubana kuko utubwiye ko ugerageza kubana n'abo bantu cyangwa se ukaba wabakira bitewe n'uko utakizi ri mu kaga kazitiro mwakomeje kubana bose ubona bakwakira gute urubanza kuri njyewe nta kibazo yego ikibazo kiri kuri kuko njyewe urumva ndaba mukuri njyewe niteguye kuba nabo nta kibazo kuko ibyo barimo ndabizi nzi ibyo ari byo no kubihanganira rero biranyorohera yego biranyorohera kuko urubanza bancira naruciriye benshi yego naruciriye benshi nanze benshi ubwo rero byo ngibyo bimfasha kuba kubihangana no kubakira kuko nawe wabibaye mukaba ubizi kandi ukabona ukabuzi ko nta mumaro byagumara ahubwo ikibazo nuko njyewe badashobora kunyakira kandi nanjye nifuza kwakirwa ukundi kuko sinshaka kwitandukanya nanjye ubwanjye nkunde noneho abandi mbane n'abantu bamaze kwiyanga kubana n'abantu ni byiza ariko nanone wishaka ko tubana ngendera muri kondisiyo z'imyemerere yawe yego bo ntago babashe kukwakira oya ni ukuvuga ngo abiba ari ibintu bigoranye urumva natangiye mbanza kubwira abantu inshuti bimeze gutya na gutya ibintu tubibamo abasobanurira kuko urumva hari n'indi myaka byamfashe nkigira ngo ngerageze kubana nabo ntabwo byoroshye guhita utakaza igice kinini cy'abantu usa naho wavukiyemo ntabwo byoroshye ni ibintu bigoranye cyane ibintu bigoranye kuko urumva sosiyete wakuriyemo wifitemo inshuti nyinshi wifitemo abavandimwe nabwo byamfashe igihe mvuga ngo reka nihangane nihanganirire ibitekerezo ndebe ko nabipfukirana ariko ngumane n'abantu mara igihe kinini mbigerageza ariko kwihangana bikanga nkabivuga uwo mbibwiye mwizeyeho ubucuti akabibwira bagenzi be sinzongere kumubona nibona njyenyine ariko nanone kuvuga ko nareka ibyo bitekerezo ntabwo byari bishoboka kureka ibitekerezo reka nongere mbivugeho nuko uko kuva mu myemerere y'amadini yego wumva ari wowe ariho ugomba kuba utagomba kuba imbata y'amadini cyangwa se imyemerere y'amadini ari naho uvuze ko ukimara kubivamo wakomeje kwifuza kubana n'abantu kuko nta cyari kigucira urubanza cyangwa kigutegeka ko
kuticarana nabo kuko ntago wari ukibona nk'abakobanye ariko ikibazo kirimo nuko bamwe muri abo ngabo bakomeje bakomeje wa murongo wabo kukubona nkaho uri igicibwa bo kukubona noneho kugiye kuba satani kuri bo ariko we ukomeza wa mutima wo kubana na bose amahoro nibaza ko ari nacyo kintu twa to nari nkubarije cyaka kibazo uti nyuma kubivamo wumva uko wabivagamo na nyuma kubivamo iyo ubigiranyije ubona ari cyekizi nibaza ko ari cyo ngicyo kubivamo ari cyo kiguhaya amahoro cyo kimaya amahoro kuko nuje kugana wese ntago murebera mu ishusho y'ibyo yemera nibaza ko ari ikintu cyiza wenda n'abadukurikiye bari mu madini nkuko twabivuze ntawe tubwira kurivamo ariko tubibemo tubizi tubisobanukirwe ikindi kibazo nabaza wenda turi gusoza igice cya mbere ubu Imana yo nta kibazo wumva mufitanye kuko iwa Yesu twavugaga aracyategerejwe na bamwe ubwo ntago wumva ko niba Yesu ashobora kuzaza ushaka kuzajyana ikibazo n'Imana ngira ngo Imana urumva Imana urwego ndiwe rwo kumva Imana ntabwo ari urwego rwo kumva ko nagira n'ikibazo nayo nashyego uko urumva Imana igirana ikibazo n'abantu bayo yaba ufite ikibazo ibyo bintu urumva bita nabyo biba ari ikibazo yego kuri njyewe n'Imana nta ntabwo nta kibazo gihari nta kibazo gihari ikibazo gihari nubwo uko nyumva noneho birenze no kuba ira handi hantu ndi kumwe nayo kandi mpamanya nayo ahubwo ikibazo gisigara mu buryo bwo kubana n'abantu no kubana n'abantu reka duhinira aho ngaho ubwo bishatse kuvuga ko kugeza ubu ngubu nturi mu madini ariko ukubanye n'Imana wumva ari nabyo biri ku rwego rwo hejuru noneho ari naho dashaka no kujyana nayo ikibazo ntugikurikiza imihango y'amadini ntukigendera muri wa murongo w'amadini hamwe wavuze ko ubundi wabigenderagamo kumva ukabana pfudashyitse bitewe nuko udashaka gutungana ariko aho ubu wabiretse niho uvuga ko noneho udafitanye ikibazo n'Imana ibyo tuzabiganaho mu gice cya kabiri kubera ko mu gice cya kabiri tunabwira abadukurikiye yuko mu gice cya kabiri tugiye kuzajya noneho muri bibiliya kuko bibiliya nkuko tubwiye ko udafitanye ikibazo n'Imana tuyifata nk'ijambo ry'Imana bibiliya benshi wenda mvugiye muri rusange ariko ukanatubwira ko bibiliya inyito ifite nk'ijambo ry'Imana ibirimo bitayihamya nk'ijambo ry'Imana unatubwiye ko nta kibazo ufitanye n'Imana ibyo tuzabireba mu gice cya kabiri yego abadukurikiye reka tubarare iki gice cya kabiri kandi nizera ko ibyo tumaze kuganiraho bigamije kugira ngo turusheho gutekereza twagure ibitekerezo byacu tumenye ukuri kw'ibyo tubamo tube mu madini tube mu myemerere y'amadini ariko tuzi ibyo turimo ibyari byo dutandukane nka bimwe bavugaga byo kuvuga ngo baduyobozaga ubwoba badutozaga kugira aho twibagirwa ibyo bintu okay wiyibagirwa ariko uzi ko waramenye ukuri umenye nibyo uri gutanga aho bigiye kujya kugira ngo wende je utazavuga uti mana dufitanye urubanza kandi ikibazo ari wowe ikibazo ari umuntu utarabashije kwakira ko kwakira ubumenyi cyangwa se kwakira gusobanukirwa kugira ngo ukura amenye ku mubature muhire Edizo sinzi uko nagushimira kubera ko ibyo tuganirije udukurikiye wese nawe ashaka kubiheraho akagira byinshi atekereza turagushimiye cyane kandi twizera ko n'ubutaha mu gice cya kabiri tuzabiganiraho tunashimiye n'abari badukurikiye kugira ngo rwose mwumve ko tubazirikana kandi twishimira kuba mudukurikiye tukaba turi kumwe na Muhire Edizo akaba ari umukunzi ndetse n'umuntu ufasha ikiganiro ubwira ukirimbuzi ikiganiro cyangwa se igice cya kabiri naho ubutaha yego wakoze cyane.